Ni General Sultan Makenga umuyobozi w'umutwe M23 mu bikorwa bya gisirikare uyu muri gukora yaje gutangaza amagambo akomeye cyane ku mirongo y'imbere ku rugamba atitiza Félix Antoine Tshisekedi Kirumbo nyuma y'agasumburutso gakomeye cyane bwana Faki Beto akomeje kugaragariza uyu muri M23 ibyo byose byaje gushirwa hanze mu magambo akomeye cyane mu ngingo eshatu zikurikira turaza kuganiraho gatanu kuri gatanu ese ni ibihe si ibyo gusa kandi turaza kwerekeza neza mu butegetsi bw'u Rwanda nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame atangaza amagambo akomeye cyane avuga ko inariti igeze ihinduka impyisi ibyo byose tubifite mu nkuru zikomeye twaguteguriye muri aka kanya mwese nimuze duhurira hamwe kuri iyi page tuganire ku makuru agezweho umutekano politiki na diplomasi ku rwego mpuzamahanga mukore subscribe kugira mujye mubana narwe mu makuru agezweho ku mirongo y'imbere ku rugamba ku butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo no mu makuru agezweho umutekano politike ku rwego mpuzamahanga abaminisitiri w'ububanyi n'amahanga mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'abo muri Repubulika Demokarasi ya Kongo biyemeje guhura bakaganira ku bibazo by'umutekano bigaragara muri burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo umuryango w'ibihugu bya Afrika y'Uburasirazuba EAC byatangaje ko inzira y'ibiganiro ari iyo gushyirwa imbere kugira ngo ibibazo by'intambara irangwa muri ubu butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo irangire ibi byavugiwe aho bari hamaze iminsi mu mwiherero waberaga mu birwa bya Zanzibar muri Tanzania aho abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga b'ibihugu bya EAC basabaga abakuru b'ibihugu bigize umuryango guhora kugira ngo basasanure ibibazo bafitanye hagati yabo ibyo byose ngo bigakorwa mu rwego rwo kugira ngo M23 ikomeze icubye ibyo bikorwa by'urugamba ikomeze gusoza ku murwe FDC nabo bafatanya ibyo byose bikaba mu rwego rwo kugira ngo bohereze nibura intumwa 50 uri mu gihugu bakekamo abo bafatanya no murwe M23 ibyo byafasha kurushaho ibi ni ibitekerezo byagiye bitangirwa muri iyi nama nibura byazatanga agahenge muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo si ibyo gusa kandi nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yaje gutangaza amagambo akomeye cyane atigisa ubutegetsi na Presidansi ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nyuma y'uko bashize mu bikorwa bikomeye cyane iby'intambara ngo barimo kwitegura yewe mu makuru yamenyekanye ngo nuko indege z'intambara kabuhariwe ku kibuga cy'umurwano ngo zose zamaze kugezera ikinshasa ibyo bikaba biteganyijwe neza ko ngo bashobora kuzadobya iby'amatora umukuru w'igihugu cy'u Rwanda nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame yaje gutanga ubutumwa bukomeye cyane mu magambo agira ati intare ntabwo zisinziriye ziteguye kumira icyari cyo cyose cyagerageza kwinjira muri ubutaka bw'u Rwanda yewe ngo babandi ibyo bivugisha ngo bishobora kubirangiraho mu buryo bwa nyuma mu gihe bakora ikosa rimwe gusa yo kwinjira muri ubutaka bw'u Rwanda kwaba ari ukwibesha gukomeye ku bijyanye n'urugamba yewe ngo ni ukwiyahura mu muriro yewe ngo umuriro ntabwo wazima noneho ngo ibyo bivugisha byose ngo bishobora kuba bibi cyane mu butegetsi bwa Félix Antoine Tshisekedi Kirumbo Faki Pedo ndetse n'uwo bafatanya General Neva ibyo byose ngo babakubitire icyarimwe ivumbi rigatumuka muri Repubulika Demokarasi ya Kongo ngo bazicuza uburyo bukomeye cyane ngo bateme igihugu cy'u Rwanda bavuga ko ngo intare zitigeze zihinduka impyisi mu magambo akarishye cyane yewe akomeye avuga neza tendo iki gisirikare cya RDF cyagiye gikora ibyo byose byongera gutegetsa ubutegetsi bwa Félix Antoine Tshisekedi Kirumbo si ibyo gusa kandi Félix Antoine Tshisekedi Kirumbo yatunguwe n'amagambo akomeye cyane ndetse akarishe yatangajwe na General Sultan Makenga ndetse na raporo yatanzwe umuryango w'abibumbye ushinzwe kurengera uburenganzira bwa muntu yewe babatabariza ku buryo bukomeye cyane abanyekongo ibyo barimo gukorerwa mu ruhabangabo ndetse ngo biteye umujinya kugeza ku rwego rudasanzwe ibi byose ngo bigatuma mu gisirikare cya M23 gifata imyanzuro ikarishye cyane yo ku mirongo y'imbere ku rugamba gusa nanone ngo nimuzatungurwe n'ibitero bikomeye cyane M23 igiye gusuka nyuma yo kubabazwa cyane
cyane n'igisirikare FARDC mu bikorwa bya gisirikare nyuma yuko bashizeho ibikorwa by'agahenge iki gisirikare cyarifashe gihagurutsa nibura indege eshatu icyarimwe zerekeza muri Rubero ye mu bice bitandukanye boherezayo abazarendo bagenda batera M23 ibyo byose M23 irabyihorera inaza no kuba yatangaza ku by'ibikorwa bikarangira bemeje neza ko ari M23 yabikoze ibyo byose bigakomeza noneho kurya mu mutwe abasirikare ba M23 kugeza ubwo bafashe imyanzuro ikomeye cyane bakaza kwandikira raporo ikomeye cyane umuryango w'abibumbye iyi raporo ikubiyemo ibintu bikomeye bigaragaza neza ibikorwa bya gisirikare FARDC ikomeje kugenda ikorera abaturage ku buryo bubabaje yewe inabigarukaho ku buryo bwimbitse ibi byose ngo nabishobora gutuma M23 ngo isubire inyuma gahubwo intego ikomeye cyane ngo niyo gufata neza Goma ngo ikagenzurwa n'aka gace byaba na ngombwa bakagira icyasa nk'uko yabitangaje mu magambo ye ni raporo yanditse mu rurimi rw'icyongereza ndetse ubona ko yari yabyegereje umutima kugeza ku rwego rwa nyuma ibi byose bigakorwa mu rwego rwo kugira ngo bahe Gasopo Félix Antoine Tshisekedi Kirumbo komeje kuvuga amagambo y'agasumburutso avuga ko M23 nakirwanira muri ubutegetsi bwa Repubulika Demokarasi ya Congo yibakana bigaragaza muri gahunda ikomeye cyane akomeje kugenda agaragaza mu bitangazamakuru yashinze ikinchasa bimuvugira bikavuga nabi umurwe M23 ibyo byose yanaboneyeho kugenda abinyomoza mu buryo bwihutiyeho bw'ibanga rikomeye gusa si ibyo gusa kandi abaminisitiri bo muri Repubulika Demokarasi ya Congo ndetse n'abaminisitiri bo muri Repubulika y'u Rwanda baje gutangaza iby'amagambo akomeye cyane yo kuba bahura neza n'ubutegetsi bwa Kinshasa bakaganira ibibazo by'umutekano ndetse ngo ibi bikaza gushyirwa mu bikorwa vuba bidatinze kuko byarushaho kuba bibi mu gihe batafata umwanzuro ku bijyanye n'ibirimo gukorerwa abaturage bo muri Repubulika Demokarasi ya Congo yewe ngo bashobora guhagarika uyu murwe M23 ndetse n'abo barwanyi bivuga neza ko barwana ku ruhande ngo bakabihagarika yewe mu cyemezo gikomeye nta muntu ugomba kubavuguruza n'abo barwanyi ba SADC bazana muri ibyo bihugu bakaza gusubizwayo igitaraganya mu nkuru zikomeye niko ziri kugenda zivuga mu by'ibikorwa bya Repubulika Demokarasi ya Congo mu myanzuro ikomeye cyane y'abaminisitiri yasakiranyije ibi